Yaman. Kofi Annan nk'uko bisanzwe Umubano TV update. Nshuti yanjye ndasaba subscribe, like, share. Bambi ndagushima no kuba mu mwanya wawe kwita ku kiganiro nkora. Ni impano ikomeye iruta ibindi. Niba ukunda ibiganiro byanjye nkora, niba bigushimisha, niba bikwigisha, Imana iguha umugisha aho uri hose. Gusa uyu munsi hari akantu gatoya nifuzaga ko tuvuganaho. Topic yanjye y'uyu munsi iravuga ngo ku bantu na cyane musuzugura ibyo gukora. Bugacya mu gitondo umuntu akakubwira ati haraha umaze igihe kinini umutakira ati nabuze akazi, nta kazi mfite, nta kintu mfite cyo gukora. Araguhamagara akubwira ati hari ahantu mbonye shuwa, vuye tugende nk'uha akazi cyangwa se vuye nkurangira akazi. Mbere yo kugira ngo umubazi akazi aho gaherereye, umubazi ikintu iki kimwe, ako kazi gahemba amafaranga angahe, kandi mu by'ukuri wari uriho usaba akazi. Hakongeye murananshimisha nshuti zanjye. Wari uri gushaka akazi, wabuze akazi, ariko barakubwira ngo hari ahantu habonetse akazi. Uri kubaza ngo akazi gahemba amafaranga angahe, gera ku kazi ukore uhembwe. Niba mupfa iki n'isi, njye byarananyobeye. Ikindi, ku bantu musuzugura akazi, nshuti yanjye, akazi kose ni akazi. Iyo ugakoze ugashyizeho umutima, gashobora kugutunga. Niba uri umunyonzi, nyungana umutima umwe. Niba uri umumotari, motara, ubikorane umutima umwe. Uko byagenda kose, ni ahantu na hamwe Imana itaguhera umugisha. Icyo ni ikintu ugomba kumenya. Niba uri umuhinzi, niba uri umworozi, ni ahantu na hamwe. Kino kintu ndashaka ko mucyumva neza. Ni ahantu kuri Imana itakuvana, na n'ahantu kuri Imana itakugeza. Uranyumva neza? Ni ahantu Imana kuri itakuvana, na n'ahantu kuri itakugeza. Icyo kintu niba ucyumvishe neza. Ikindi kintu nshaka ko mugomba kwirinda, ntabwo nshaka ngo umenye ngo mugenzi wawe afite impano runaka muragendana n'ibyo ni inshuti yawe niko bimeze. Ariko niba mugendana, niba muhorana, birumvikana n'inshuti yawe, siko bimeze. Ariko uwo afite impamvu ye yihariye n'intumbero ye mu buzima bwe, rero wikifuza kuba nkawe kuko afite ikimugenza. Reka nkugire inama n'ikindi kintu utaruzi. Saha inshuro nyinshi hari ukuntu tugendera mu kigare, tukaba dufite inshuti nyinshi, ariko izo nshuti dufite, reka nkubwize ukuri, niba ufite abana batanu mugendana, mwakuranye, muhorana, mukaba mugeze mu myaka 20, ukaba ubona bose barateye imbere, ari wowe usigaye, ujye umenya ngo ni wowe njije. Kuko mu bana batanu haba harimo umwe bakuraho ubwenge bubazamura. Icyo kintu gishyire mu bwonko, ukimenye, ukiteho. Mu bana batanu mugendana haba harimo umwana uyu umwe ugira abandi inama, kandi we nta kintu uriho. Banza wisuzume mu bantu bose muziranye b'inshuti zawe mugendana, muhorana, inshuti zawe mpfamfe. Niba bakurusha ubusobozi inshuti yanjye, umenye ngo uri down, uri hasi yabo. Icyo gishyire mu mutwe. Ntabwo nkugereze, nta nubwo nkututse, ahubwo wowe shaka solushoni yindi, nawe umenye inzira ugomba kugendamo, wiga uburyo ugomba kubaho. Kandi ikindi nshuti yanjye, ntuzigere ugerega umuntu cyangwa se ngo userereze umuntu uri mu kazi kamutunze. Karamutunze we, famire ye, nagusaba, nasabiriza. Niba yitunze akazi kamutunze ukaba umuseka, ubundi ubwonko bwawe bumeze neza. Wirirwa wicaye mu rugo urasaba yisabune aya data akosha murasetsa nshuti zanjye. Aha, Imana niyo nkuru. Niba utegereza ko izaguhitiramo n'akazi kawe, kora wivuye inyuma, shyira umutima umwe ku kintu iki kimwe, gera kure, shaka, wikicara, byuka, rota, ubyuka ukore. Nicyo cyonyine gishobora kuguteza imbere. Kuko njye ntabwo nzaza ngo naravunitse mvunikiye ibyanjye uhubuze ubirira ubuntu, icyo kintu ntabwo gishoboka. Kandi ikindi nshuti yanjye,
reka nkugire inama inyuma niwe umuja magutwaye rimwe hanze mukajya kuryoshya neza akagutwara mukajya kuryoshya nubwo gatatu akagutwara bukajya kuryoshya uwo mujama nta n'urukundo agufitiye mu mwanya wo kukwigisha ngo nawe nawe umenye uburyo ki abikoramo kugira ngo nawe ejo uzamutware ahubwo ari kugushukashwa akagushyira kuri target ye wakikorera ibye ku giti cye akunguka akinjiza akakubwira mukajya gusangira ku nyungu ye mu mwanya wo kuguha ubwenge ngo mugire mute mufatikanye muhige mutezanye imbere uwo nta n'inshuti murimo buri niba utanabizi nabyo bimenye inshuti yanjye ikindi mubyeyi aho uri hose aho uherereye hose niba wifata ukigisha umwana kurya ifi utamwigisha uko bayiroba nta bubyeyi bukurimo umwanya wo gufata umwanya ukigisha umwana kurya ifi fata umwanya umwigishe uko baroba ifi kuko n'igihe azaba atariho azaba abasha kwirobera yafi ikamutunga ikamutunga n'abavandimwe be ikamutunga n'umuryango we uzaba umuhaye impano ifatika izaba ari nziza uzaba umuremeye ubuzima ya nshuti zanjye abo twiganye uyu munsi ndabashimiye ku mwanya mwamaye kunkurikirana nk'uko bisanzwe gusa nimwiyibagirwe gukorana subscribe like share comment byose birakenewe mwuka byaramwe Shalom, shalom.